30. Ubwo si umwe ashaka abo se watwaraye aya, ariko kandi ngeze njye ko ari buze kuza n'abandi sha ndabakora, reka izi mba nzibitse, mba nazikuye ku murongo. Karibu kiriya, hamwe turabafasha, nta kibazo, ubundi turabafasha, nta rindi. Hano hangaze icyo urabona telefone yazimye kandi yangiye kujya miliyoni. Ntabwo akuzana ibyo bintu, urabona ngiye kwaka. Ni aka kadege nari ngakinye neza, kadege mfashe ipari. Ako. Telefone irazimye. Hari ubwo kipari ngewe none reba ubu bamubwiye kabiri man. Kubiye kabiri, njye bankubwiye kabiri. Sha man. Kobereza se. Hano twebwe turasa amafaranga kubera telefone. Hari akadege turazimye bani. Basa mufite amakuru. Aya makuru mva nawe nako kaje kutubwira ubwenge. Uranamuka wowe, dore hararuguru kwa Gahungu haje porogaramu. Aho muze wumva. Bashyira muri telefone yawe ikaba twibanire. Aho ariko ntabwo ngo twibanire, ibyo ngibyo bikuye hehe? Mbese hano hari phone afite, njyewe nyisizeyo, muhaye 30, phone ebyiri. Kandi phone imwe ni 20, none muhaye 30, aba yemera nimushaka. Ese ako kantu bagashyiramo se umuntu yongera gucaginga? Ii, oya, uracaginga ariko umuriro umva nk'ibyumweru 2 wamara. Umutekamutwe ba. Ego man, ahubwo muzi. Ni wowe bivuga, ntabwo ari njyewe wakakobwa. Bivuga, bitubwire neza, njyewe mbwira ndahita njyayo. Ubwo se n'umunani ubundi yayemera ba niba ari rwose uburanye? Oya, ngo phone imwe ni 20, ariko njyewe ebyiri muhaye 30, arayafata. Ese umuhaye 30 ka ebyiri, ubwo natwe nitugera kuri bangahe? Nawe ari kuvugira hasi ajya mugakora gute? Nyine ako ka we akagushyiramo ngo kavuye mu Bushinwa. Mu Bushinwa? Tugende. Gende turebe. Twagiye. Dore ngaha bageze, ntabwo ari. Akomera cyane. Ah, mukomere. Ni sawa boss wanjye. Mukomere. Ni karibu, bitese. Hano uyu muntu yaba umutekinisiye mwana, akagabo kagufi. Aka ntabwo kabishoboye. Rwose gake. Uvuze? Aka kantu urabona katekinika telefone ku buryo Kwikinira akadege. Uretse nyine. Uretse gake we. Burya ntugapinga umuntu utazi utanamuteze amatwi. Naganiraga nawe. Witonda. Niba ari batiri yewe mana. Ikibazo cyizemo ntabwo ari sawa. Akadege karanze. Ni ukuvuga ngo wabwiye telefone imwe ni 20 kuri telefone yawe, ubu urashyira iruhande rwa batiri, ukayafungiramo neza kandi ku buryo inyuma ntibyagaragara ko kanarimo. Telefone yawe ni umuriro ntuzizima, njyewe muhaye garantie y'umwaka. Numva kari kwiyoboza amagambo gusa, ubwo ko kareshya katweretse ibikorwa. Yamba. Iphone iri mu byihorere. Aho nshaka kubetinga, umva man, twibereye mu kazi, kora akazi cyangwa se utubwire na byakora. Ibi ntabwo mubingingira jyewe. Hanyuma se Hano mwabikora muri iki Fata ariko na 20. Ako wakase, njyewe ndakwita amafaranga turavanga. Ntabwo uvuga nibyo. Bo rero ikintu niba wishyura kuri Nashyireho yose, ngiye yari imaze kuzima, nashyire. Tubwire nomero. Ni kode, nta kibazo. Tubwire. 16. Yego. 27, 14. Ni mani. Mani. Akira ubwo rero ko ari zombi zagezeho. Agiyeho. Agiyeho. Nta kibazo. Sawa. Ni noneho rero Urabaza ibyo wibuka. Mwihangane gato y'umugoroba, niyo umukobwa nawe yazisize nta kibazo, nawe nta Tutagusanze niyo twasanga. Arazibaha, nta kibazo. Byinshi mwoka mbere. Sawa. Mwe mwe muze muzirebe biraba bya. Sawa sawa. Ndamufashe, nta kibazo. Wowe kumenya ushaka abakiriya, ndaza gusiga mbimubwiye. Asigaye ajya telefone yawe, izo nazibisha ndi buzibike hamwe, ndaza gusiga mbimubwiye, araza arabikora, araguha 5, ari ikibazo. Araguha 5. Kandi murakoze. Arusha ubundi afate n'ibi ngibi n'igendere, ubundi rero n'umudeka amabwiye ubundi hari ikintu nahakurara kimana ahantu ushobora kuhatinda bikarangira bagusanze, ahubwo icyaba cyiza bara telefone bampaye senkani, aho umukobwa 30 80, telefone enye. Reka nkubwire, ndaryayo ndaryayo. Bamuciye noneho ya kera. N'umuntu yantumye Cyangwa ni umuzi ko nawe nta kintu kureba na phone nasize icaginze kiriho. Ikibazo. Niba nta kintu yanyibye sera, tuno tunoza nitwo yaba yibyemo. Ko niba nazo zirimo se hose, ariko ahandi naramutse neza, wabona rwose ari umugisha wanyizanye. Umuntu araje ampaye 50, ampaye na nimero za telefone. None nta n'ikintu na kimwe nabuzemo ra, amamagare nimero yanyohereje.